usibye imana ikinga akaboko rwose umuntu yagwa no munzu ni imana yonyine idufasha umuntu akabona arasohotse kubera inzara kubera inzara kubera kutagira icyo dufata Aba ni bamwe mu batujwe mu mudugudu uzwi nko mu mudugudu w'ikizere uherereye mu karere ka Nyagatare bavuga ko ngo batujwe muri uyu mudugudu nk'abatishoboye ndetse baturutse mu bice bitandukanye gusa nanone bakagaragaza ko kuva bagera muri uyu mudugudu ngo ubuzima bukomeje kubasharirira bitewe no kutagira ngaho bakubita isuka ngo babashe kuba bahinga ibibatunga uyu mudugudu wacu twebwe ubwacu twawise ikizere tubayeho nzara rwose itumerera nabi cyane ndetse na amahirwe y'Imana kuba nta nuragarama ngo yicwe n'inzara mu uyu mudugudu tumaze igihe kinini tutagiraho gukorera bagahaguruka abakifite imbaraga agenda ashaje ntazo mfite ariko abazifite baragenda hakaba nubwo batahiraho bakaza bakarara ari nk'imirambo mu mazu ubwo rero nubwo dufite aha nkaha tutari tuhafite ariko aho twa nubwo twahabonye rwose tuhafite ibibazo bikomeye cyane kuko ntaho dufite ho gukorera rero nkubwo mukecura bivuze ubu uyu munsi wa none nta kintu tubaje kuba twirengeje urebye muri amazu yose niyo bagusaba ikiro cy'ibishimbo cyangwa se ikiro cy'ibigwe nta kintu wabonamo inzara imeze nabi rwose inzara imeze nabi abenshi ni nka buca ndamuke nta kintu cyo kwirengeza bafite nta kintu gihari pe bakomeza bumvikana bavuga ko iyi nzara icyayibakiza ari uwabahaho bakubita isuka bakabasha guhinga ibibatunga dore ko ari nacyo cyifuzo bagaragariza inzego z'ubuyobozi tukaba dusaba ko badufasha bakaduha gukorera rwose kuko tumeze nabi kuba udakora na umuntu badakora ntabwo muzi ko hari umuntu badakora sakabaho adafite hakorera tagira akazi ka leta ngo afite ikaramu none hakaba tagira hakubita gasuka ubwo se yabahwati ntabwo rwose bakwiye gukora uko bashoboye rwose leta y'u Rwanda ikakora uko ishoboye ikature ikareba ko yaduha gukorera kugira ngo natwe tubashe kugira ubuzima nk'uko abandi niko mbibona rwose leta ikwiye kudutangira ubuvugizi ikadushakashakira nubwo kabana gatoya ariko kakabona kagakoreramo tugakura amaboko mu mufuka nk'abandi natwe tukagakoreramo ikivuzo cya mbere ni ukugira ngo tubone aho twabasha kuba twakubita isuka kugira ngo umuntu ukuraho gasizo abaje kuba yumva neza nayo ko yagitwa sarura kugira ngo abone tumutunga tubonye aho gukorera uhenda umuntu agakora rwose ntago twaba tugipfuye dutyo zimwe mu nzego z'ubuyobozi zitabazwa n'abo baturage twagerageje kuvugisha ku bw'iki kibazo ntitwabashije guhita tuzibona gusa ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare bitewe n'uko iki kibazo atari muri uyu murenge gusa gikunze kugaragara bo batangaza ko iki kibazo bagiye kugishakira igisubizo ibi bigarukwaho n'umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Matsiko Gonzague abaturage rero hari aho bari hari uburyo bafashwa bakabona ahantu bahinga icyo nzi neza nuko bashobora kubatari bose kongera rero tugasuzuma tukareba wenda baba bafite icyo kibazo cy'uko baba badafite ahantu bahinga cyangwa se aho bahinga wenda ari hatoya nabwo tukareba uburyo twabashakira igisubizo nk'uko mubivuze ntacyo rero akarere kaba gafite rwose ngo kakirinde ndasaba ko turi bubegere tukaganira nabo neza uretse muri uyu mudugudu uherereye muri uyu murenge wa Matimba niyo uzenguruka mu yindi midugudu itandukanye itujwemo abatishoboye usanga iki kibazo cyo kutagira aho bakubita isuka bagihurijeho akaba ariyo mpamvu bakomeje gutakamba ndetse basaba inzego z'ubuyobozi kuba babumva bakumva amarira yabo bakagira icyo babafasha nabo bakabasha kwiteza imbere mu mibereho yabo ndetse no kubona ikibatunga Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Nyagatare twabashije no kubaza ushinzwe uburezi mu murenge atubwira ko yari abizi yanabigezaga no kuba bishinzwe ariko nta raporo yigeze akora tariki 14 z'ukwa 2023 nibwo BTN TV twari twabagejeje inkuru y'ifungwa ry'ikigo cy'amashuri cya SI Remera Mbogo gerare mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda ni icyemezo kitari kigeze kinyura abanyeshuri biga muri iki kigo ndetse n'ababyeyi kuko bamwe mu banyeshuri batari batinye kuvuga ngo bitewe n'amikoro make y'imiryango kuri ubu bagiye kwandagara ndetse ntibanatinye kuvuga ko ngo bagiye kuba indaya next time uzasanga abakobwa benshi barabaye indaya cyangwa ibirara kubera ko nta bushobozi dufite bwo kwiga niba hanganazaga nkatanga igice aho ngaho bazanjyana ntabwo nzashobora gutanga igice bazahita banyirukana
Twebwe nk'abanyeshuri ba Remera Mbogo twifuzaga ko rwose babatoriye bakaduha nk'igihembwe tukabona uko twitegura kuko bije bitunguranye byatubangamiye natwe ubwacu twabuze uko tubigenza nta nubwo.